Peter. Wowe ukoresha telefone kandi uri kumbona, kuki utabanje ngo unsuhuze? Ako se umuntu azajya yinyuriraho agenda mumuhagaritse koko? Ushatse kwerekana yuko utanzi Abona mbese. undi yo kwihamagarira Ntabwo nzi. umuntu. Garuka hano, Ntabwo nzi. chéri, garuka hano. Ntabwo nzi. Ibi ntabwo ndi bubyemere, Chéri, hagarara hano. nawe se ni chéri wawe? Eh? Agira ngo uri mushiki we, none na chéri wowe nawe. Ese Gusa aba bose ni abantu abachéri? bose muzajya Aba bose ni mubita abachéri. koko. Natwe Ariko twakwibeshyeho. Twakwibeshyeho. Oya, ntabwo ugenda. Ntabwo uri Vuma aho bugende. ngaho. Bwiza. Kweretse chéri wanjye. Sha, mfite chéri noneho. Chéri wanjye witwa Maurice. Sha, ni umuhungu mwiza. Asa neza. Umva, arankunda. Umva, sinabikubwira ngo ubyumve. Arankunda pe, nanjye nkabibona. Ntabwo ubizi, njyewe rero mfite undi witwa Pita. Arankunda, umva, arankunda we buri munsi, noneho siburira n'umunsi n'umwe ataraza kundeba. Reka. Nyine uba usanga igihe cyose turi kumwe, ariko akenshi na kenshi ambwira ko ahoze ari mu kazi. Mbese Nadia, wazamubwiye tukagenda tugasohokana ahantu ndi na chéri wanjye nawe muri kumwe? Byari byarananshanze aho binageze, ariko urabizi ibyo uhoze nibyo, reka twese tuzaba tume dusohokane. Eh, tuzagende sha, maze ubundi umwe muri kumwe nanjye turi kumwe, ubundi tugendane dusohokane ku buryo ntibazajya batubona, bazajya bavuga tugera abantu bafite abachéri babo babakunda. Uzirikana ibyo. Nibyo pe. Umva, ariko umunsi twahuye nawe ushobora guhita wanga uwawe. Eh, nari nibagiwe, yanguriye ikanzu inshuti yanjye nziza, ntabwo nari kubwira ngo ubyumve. Nikoze iki? Nk'ubu biba bihuriranye gute koko kugira ngo dupange nkubwire ngo dutembere nawe n'ubundi sha uranankunda pe, kugira ngo Erega bitubere. ndagukunda. C'est vrai, c'est vrai. Nakora Kugira ngo kimwe. dupange uvuge ati tugende dutembere, nawe ugahita numvaga kandi uri busy. Nakemera ngashaka umwanya kugira ngo ngendane na Sha, ni ukuri ndakwemera byahatari. Umva, ibi bintu nari mbi sha, ntabwo nari nterutse ko dutembera pe. Sibyo? Sibyo? Niyo mpamvu nanjye ndi kumva uyu Neza. munsi. Ikibazo washaka wambwiraga ngo ushaka kumbaza ni ikihe? Nyine chéri, ikibazo nashakaga kukubaza, Ngambwira. nashakaga kukubaza niba gusa hari ikibazo njya mpora ngira buri gihe. Ikihe? Ubundi nashakaga kukubaza niba koko nkunda by'ukuri. Sha, c'est vrai pe, ni wowe nkunda, ntawe ni kumushaha. Ibintu bya love, ni ukuvuga ngo love ni jyewe gusa, ni love niyo. Chéri, mbwiza ukuri. C'est vrai, ntabwo nakubeshya, c'est vrai. Njye ndagukunda cyane. Wowe ushoboye no kundeba mu maso, kubera yuko umuntu ngo abeshya hari ukuntu ushobora kubibona. We ntukagire ikibazo, wenda nimba nkubwiye ko ari wowe nkunda, uba ufite ikihe kibazo? Uzi se ikintu gitumye mbivuga? Sha, duhuye n'umukobwa, wa mukobwa twahuye. Urya wari wambaye amarineti? Oya, barabizi jyewe ko nta wundi muntu nkunda. Sha, turahuye arakureba cyane. Oya, jyewe niyo ndi kuri telefone mba ngenda mvuga nti chéri, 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 barabizi rero uri ikibasumba cyane. Utu ntitutembera biza ari byiza. Sha, nanjye ndabona zaba ari sawa. Ariko hari umuntu mbonye, uriya muntu ntabwo ari chéri wanjye. Eh, kandi nanjye mbona uriya ari Peter Oya. wanjye. Ni Maurice. Oya, ni Peter. Ni Maurice yewe. Yitwa Peter. Ntabwo yitwa Peter. Yego komana. Urambeshye Niko cyane. yambwiye ariko. Ntabwo yitwa Ese Peter. chéri wanjye nakubwiraga. Nadia, wowe ntabwo uri kunyumva, uriya muntu ni Maurice. Uyu uriya bamwita Peter. None se yaba yarambeshye? Ubwo nimba ujye barakubwiye ko yitwa ukuntu, nanjye yarambeshye. Ibi bintu bigiye kuzansaza, uriya muntu urose umbwira ute ko ari we? Niyo bita Peter uriya. Uriya ni Maurice, ariko ko muzi. Okay, uri kumva? Ese chéri, kuyizindukira se? Gusa wowe niba nagendaga wagendaga ibumoso bwanjye, ngomba kujya iburyo tukagurana. Okay, ngaho tugende. Si byose aho dushobora no kuba duhagaze hano, si byo? None se ko ndeba uhindutse? Ah, ntabwo mpindutse ariko. Chéri, ntabwo ari uko We waba umeze. tugomba kuganirira hano, ntacyo bitwaye. Oya, ngwino tugende, sibyo? Se wajya tugomba twese kugurana, umwe akajya ruguru undi akajya hepfo. Nese ubaye iki? Oya, ntacyo mbaye ariko. Chéri, ubaye iki? Ese mbaye iki? Ko yewe sinakubwiye, niba nkubwiye ngo Uriya niba ari sinakubwiye ngo mushiki we. utange inzira ngo Usanga ari nurangize. mushiki we, ntawe wamenya. Wasanga ari mushiki we da. Utanga n'inzira. Maurice, Maurice, chéri, chéri, bimeze Utabe bite? telefone aho Ufate kusaba. oya. Ntabwo nshinga. Ahagaruka. None se ubundi uyu ni mushiki wawe Oya, se? itonde, Oya, hari abantu. oya. Va kuri iyo telefone, chéri. Uyu nguyu ni mushiki wawe Banza se? uvuge Maurice neza ibyo bakubaza. Chéri. Nise ndi mu Uyu ni rubanza noneho. None se Peter, ubundi kuki wambeshya ko witwa Peter? None se usanze ni Ntabwo ari Njyewe Peter, ni nigeze mubwira Maurice. ngo Maurice. Chéri, noneho Ese ibi biri kuba ni ibiki? Chéri, vayibwire, njya ni vayibwire. telefone umuntu ayikubita hasi, urajya kwitaba telefone umbonye koko? Ariko se ibi ni Ese ibikira? Peter, Ubu se iyo umbonye Peter. koko, wowe ukoresha telefone kandi uri kumbona, kuki utabanje ngo unsuhuze? Ariko se umuntu azajya yinyuriraho agenda mumuhagaritse koko? Ushatse kwerekana yuko utanzi Abona mbese. undi yo kwihamagarira Ntabwo nzi. umuntu. Garuka hano chéri, garuka hano. Ntabwo nzi. Ibi ntabwo ndi bubyemere, Chéri, hagarara hano. nawe se ni chéri wawe? Eh? Agira ngo uri mushiki wa none uri na chéri wowe nawe. Ese Gusa aba abantu bose ni abantu abachéri? bose muzajya Aba bose ni mumwita abachéri. koko. Natwe twakwibeshyeho. Twakwibeshyeho. Oya, ntabwo ugenda, Ntabwo no uri guma aho bugende. ngaho, mbwiza ukuri. Ese ubundi yitwa None se Maurice. ni ibye Ni se? Maurice. Yitwa Hitamo. Peter. Hitamo Yitwa ubundi Peter, muri ntabwo yitwa twese. Moise. Ndi umwe, babiri, batatu. Ahubwo se Hitamo. njye ko yambwiye Ubu ko nta yitwa mikino Kabosi. ihari, nta nubwo warenga aha ngaha noneho utubwire. Okay, murashaka Hitamo. murashaka ko mpitamo? Ye, hitamo Sibyo tubimenye. mushaka mwese uko muri Hitamo batatu? tubimenye nyine, ureke kujya Ese ubundi utuzengereza mu gihe batatu bose ni gute ari batatu? amazina Nyine atandukanye muri ngenzi gushaka- ko witwa Maurice, nawe ukita n'andi mazina ngo ba Kabosi bande. None se Ubu hari nta uwabonye mikino ihari. irangamuntu? Urashaka ngo mpitemo? Eh, turashaka gihamya. Nawe uragushaka ngo Ndashaka mpitemo? kuhitamo nanjye. Mwese murashaka ko mpitamo? Nta n'isoni. Eh? Eh? Ni njye uri kubwirwa. Gira vuba, nta mikino rega. Noneho mureke mbereke, reka Ariko ibyo bya telefone ni ibiki? Oya, itonde, njyewe mbereke, reka nzi mwe mworohe. Eh. Ariko Mana y'u Rwanda. Munkurikire noneho. Ukunda nda muri twebwe ubundi? Njye nkunda, njyewe nkunda Ntabwo ukunda. ibintu mwigize. Mukihorera kariya. Ariko Ubundi ibi turi ni ibicucu. ibicucu, uzi ko turi ibicucu? Agahungu nk'aka k'amafuta ariko Ngo ka katuzengereza Maurice sha. gutya. Yewe, Njye yambwiye ko yitwa Peter. ngo niwe nashaka amaze ko tuzajya gusohokana nanjye tujyanye. Ariko Umva, mureke Nanjye tureke kuba n'abana abakobwa tuvuga. b'ibigori. Uyu ari we se? Yari wenyine. Ndamuretse jyewe, niba mushaka kugumana nawe mugumane nawe. Reka reka, ndamureka. Abahungu Ninde bose se wagumana banareta nako? sira nawe wenyine. Tumwihorere ubundi. Tumwihorere. Uriya ni igiki? Umva, ahubwo twite. Tunigere. Ushaka kumfata Ninde se wagukurikira wowe ubwawe? Ubwo mwari mushaka Igendere rwose. Oya, munkurikire. Igendere. Nawe rwose. amafuti nkawe. Yewe kamana, ngo tuzasohokana. Twigendere. Nkasohokane nawe wa mbwa we. Wamuga kariya ese. Ariko nanjye uri kucyamutekereza. Ubundi ntukibaze ku buhungu bw'ubugoryi. Ariko genda, nababaye, ndababaye, ni ukuri kw'Imana. Ariko uzi ukuntu yari kuzansohokana sha? Umva Njye nababaye n'ubu. Njyewe si Nawe ukuntu byose wasohokanye. uzansohokana. Mwamwishime nyine, nuko wasanga atari n'uwanyu mwebwe. Komera rero. Njye ndababaye mwana. Wamukurikiye se? Wamukurikiye se singuriya. Agahinda afite ntabwo mukazi. Usanga mureka akaririra. Sha, byihorere mwe, ntabwo Ariko agahungu k'amafuti nka kariya kakuriza gutya. Sura kakakuriza. Njye Usibye namukunda, abahungu njye ndamukunda, niba mutamukunda mwe ni akazi kanyu, ubwo nta nubwo yari uwanyu. Wagakurikiye se sinkakarira. N'ubundi mba ndamumutesha umutwe, ari n'uwanjye mwana. Umva rata nkubwire muvandi. Byihorere sha. Abahungu ni abagome, baratuzengereza ku busa, buriya buhungu bw'amafuti Oya twigenga. mwana, akuza agahinda mfite jyewe. Nyine ceceka umwihorere se, wagira ute, wasara se? Ndaje ndamuhamagara ariko. Ayiwe, twakirengagije tugaciye amazi, nawe wagatutse. Ahubwo twari tugize amahirwe ibyo bitaragera kure. Nakunze nyine, ariko Twirengagize. Ndaje ndamuhamagara jyewe. Asura agahamagara ukabwira. Ndamuhamagara, ndamuhamagara.